ukamufata rero ukamukingirana mu nzu ukamusiga mu nzu wenyine. Impamvu yo kumufungira naburi uriya mwana araremereye kandi nta kindi ntago namuheka ngo mujyane guca ishuro ubusiri izuba ryamuvaho gucyana. Iyo mugejeje mu murima ararira cyane kubera ko yamenyereye kwibera mu nzu. Avukana n'abandi bana 5 bacumbitse mu nzu bishyura 3,000. Nyine ubabyara ari nawo bitaho wenyine abatungishije guca inshuro ahingira abantu bakamuhemba amafaranga 800 ku mubyizi iyo yagize amahirwe yo kubona ikiraka. Iyi ni Legacy TV, Gendi Dieudonné Habimana aka Didi Wise. Itegereza uyu mwana wagira ngo n'uruhinja ariko kumubona uko afite imyaka 7. Amazina ye ni Amashimwe Giselle. Twasanze nyina yamukingiranye mu nzu wenyine ajya guhinga ngo ni nako ahora bigenza kubera kubura uko agira. Ibi bihangayikishije cyane abaturanyi babo barimo n'uyu mubyeyi ubacumbikiye. Uwo mwana rero nyina ni umwitaho wenyine arabyibuha igice cyo hejuru, amaguru ntakora n'akaboko ntigakora, nta nazi no kuvuga. Afite igihe kingana iki? Umwana niba ntibeshya afite nk'imyaka 6 muri 7 gutyo. Ntago mbizi nyina wamubyaye niwe wababwira igihe yagize yamubyariye. Nuko umwana rero ntabwo no kujya kwigaburira ntago abizi. Ni umwana uguma aho ngaho, nyina nta n'ubufasha ajya abona muri ubu bagenda bafata, nta bufasha abona, nta kagare, nta kintu na kimwe afite rwose. Ntago nabeshye, namwe murahagera mwirebere. Nyina ntanze agira, aho ari no gucumbika. Iyo wabyaye umwana akaza muri ubwo buryo nta n'ijambo uba ufite. Ubwandi makuru yenda arayabihera, ariko ibyiza nuko mwajya kumureba. Bisa nko gutabara, twasanze uyu mubyeyi mu murima turamuganiriza atubwira gahinda ke. Umwana umwe afite imyaka 13, undi nyine nuri ifite imyaka 7. Mwafite ikibazo cyo mu mutwe, undi afite ikibazo nyine cyuko atahaguruka, atanavuga. Nuko nyine ndi kuriya mbatunze. Twabonye umwe undi sari akandi kagiye ruguririya kakurikiye abandi bana. Wewe nubwo afite ubumuga nyine bwo mu mutwe ariko aragenda. Baragenda. Ikibazo afite nyine nicyo cy'ubwo bumuga afite bwo mu mutwe. Ngaho mbwira rero tuganire cyane cyane kuri uriya mwana yavutse ate, byagenze gute? Uriya mwana yavukiye Butare ka Butare, avuka bambaze, avuka ari muzima nta kibazo afite. Aragenda ageze ku mwaka n'amezi 5 nibwo nagiye kumupimisha. Yaramaze igihe ariko ari mu bitaro ka Butare, amaze iminsi ari muri koma. Hanyuma avuyemo muri iyo koma amara ikindi cyumweru ka Butare. Hanyuma bansezereye ntashye mu kindi cyumweru ngiye kumupimisha, ndambuye gutya ku burebure basanga kuguru kuritu. Na muganga arambaza ati se uyu mwana ameze gute? Ndavuga ati nta kibazo afite, ariko kubera amaze igihe arwaye, nimba uko kuguru kwanze pima ukundi. Nuko arapima ndataha. Bigomeza bimeze gutyo nyine, ahita akura bimeze gutyo paka kugeza na kuriya. Dusubira inyuma, iyo koma yayigiye mate byagenze gute?
bambwiraga ko ari malariya ngo yamufashe yagiye mu bwonko, kuko kuriya kuguru agira gutya, kuriya kuboko kudakora, agifatwa nyine kwarateraga gutya, ukuguru nako kugatera gutya, hanyuma amaso ye nayo yasaga nabyinira mu mutwe, yishanje umukara, umutuku, gutyo gutyo nyine. Nibwo kumujyana Kabutare, akamara icyumweru ari muri koma. Yatangiye kubirwarira ari hano, hanyuma umugejeje Kabutare ajya muri koma kubera malariya. Namujyanye hano ku kigo nderabuzima hirya hano, hanyuma bahita bahamagara ambirasi nyine imujyana i Butare, ajya muri koma, ayibamo amaramo icyumweru. Avuyemo nyine nibwo yahise amera kuriya. Yego. Ubwo noneho icyo kivaho, gukura bigenda gute? Kucyo gihe twatuvuze ko yari afite umwaka n'igice. Yari afite umwaka n'igice. Yaje kunyine akimara kumera gutyo yaragwingiye, aragwingira cyane, ntiyakura. Agira ibiro bikeya ku buryo nyine yaje kurwara bwakenza, kumujyana kuri Centre de Santé, baza kumuha amata yanywa amezi 5. Nyuma y'amezi 5 yahise ajya mu mirire myiza, ava mu mirire mibi. Ubwo rero nyuma yaho naje kushaka amafaranga, ndamujyana hariya mu bitaro bikuru Imamba kuri université, bamukorera ibizame byose, ndetse banyereza n'i Kigali kumucisha mu cyuma, n'i Kigali naho mujyanayo, banyandikira imiti yo gufata buri kwezi Kigali, ariko naje kubura amafaranga yo kugomeza mujyana i Kigali nyine. Ndamureka namujyanyeyo rimwe bamucisha mu cyuma, ntago nongeye kumusubizayo. Bakubwira se ko arwaye iki? Bamucishije mu cyuma, bambwira ko nyine ubwonko bwe bwagize ikibazo budakura. Ko byatewe n'iki? Ntago bigeze bambwira ikintu cyabiteye. Wowe se ukeka iki? Nyine nkeka ko ariyo koma yagiyemo ariyo yatumye amera gutyo. Nonese bakubwira ko wamukorera iki, cyangwa warabyihoreye ntiwongera kuvuza? Kubera rero ubukene ntago nongeye kumuvuza, kuko nta kuntu wabona amafaranga mujyanye i Kigali na hani Butare hafi naho byarananiye, ntago nahise ndekeraho. Tugaruke ku buzima bwawe wowe ku giti cyawe. Wowe wavutse ute, uvukira he, kucyura umucanshuro hano taba ku isambi wanyu? Jewe rero navukiye hano iwacu nina shaka hano, ariko nyine kubera ikibazo nako nashatse hirya hano, umugabo tuza gutana hashize igihe kinini. Uriya mwana nago namubyaranye n'umugabo wa mbere, n'undi mugabo twamubyaranye. Ubwo rero nyine niko kuba ncumbitse gutya, nshishuro gutya. Watandukanye n'umugabo wa mbere bigenze gute? Umugabo baramufunze, bamaze kumufunga bamufunga umwaka, ajya muri tije. Agiye muri tije ahita agumayo, ntiyongera kugaruka. Hari hashize imyaka 13 rero adahari. Nagafunze. Ubu yaraje aba hirya hano mu rugo. Ntago tuba. Ubwo ngo niwe wagiye muri tije none agiye ntiyagaruka, hanyuma ushaka undi mubyara uriya mwana. Nta kintu agufasha? Nta na kimwe, nta nubwo amwemera. Yakana gakuru uko nakuwo mugabo nako kafashwe gafite imyaka 7, kagize ikibazo cyo kuzajya kicara gasinzira mu ishuri. Abarimu bakambwira bati umwana arasinzira, nuko nyine umujyana kumusabira transferi hariya mujyana Kabutare banyereza Imamba bamukorera ibizami byose, birangije bahita banyereza Ikarayesi Kigali, naho mujyanayo nyine niho namufatiraga imiti, ariko hashize nk'imyaka 5 nawe ntakimujyana kubera ikibazo cy'itike yangezayo. Uri hano mu nzu we avurirwa Imamba, ariko nawe hashize igihe kinini nawe ntamujyanayo kubera amafaranga amuvuza bari menshi kandi ntago nayabona, kandi mbafite n'abandi bana nabo nakwitaho, kandi nyine ari uku cishuro kunguko.
ubuse hari umugabo mu bana nawe ni wowe wirwanaho ni wowe wizizi iriya nzu uko ubamo ni yawe iriya nzu niyo nkodesha ukodesha ngahe ikodesha 3,000 uyakura hese nyine nk'ubu ngubu mbarimo amezi 2 iyo nagize imana nkabona ikiraka gihoraho hari igihe nyabona nyine nkamwishyura nyiri iyo nzu nawe arandwaza ni nko kundwaza nyine yabuze ukuntu abigenza arandwaza mbese hanyuma uriya mwana nubwo ubona kigaragara nk'umwana utafite imyaka 7 yakagombye kuba ajya ku ishuri nk'abandi bana ukamufata rero ukamukingirana mu nzu ukamusiga mu nzu wenyine impamvu yo kumufungira naburi uriya mwana araremereye kandi nta kindi ntago namuheka ngo mujyane guca ishuri ubusira izuba ryamuvaho gutyana iyo mugejeje mu murima ararira cyane kubera ko yamenyereye kwibera mu nzu ubwo rero nta kuntu waba wagiye guca ishuri ngo ujyane umwana mu murima aririre aho wagiye guca ishuri ntago byakunda niyo mpamvu mpitamo nyine nkamusiga mu nzu iyo hari utundi twana baragumana iyo tudahari mushyira mu nzu ngafunga nkagenda wumva byo bitamubangamira nyine biramubangamira none se impamvu bimubangamira guhora ari mu nzu cyangwa se ubundi ava mu nzu ari uko musohoye ntamusohoye n'ubundi aguma mu nzu ubwo rero kubera ko mba nshakisha kugira ngo abandi bana babeho mu buzima inshuro nyinshi nta nubwo giye nkunda kuba mpari nshobora kuva mu gitondo mu rugo saa 11 nkongera kugaruka saa 11 z'umugoroba mbonye ikiraka cy'igitondo ndagikora nabona iki kigoroba nabwo ngakomerezaho ubu ufite imbaraga zihagije zo kuzikora ibyo biraka byose nyine nubwo waba utazifite ariko kugira ngo uraza abantu busa uragerageza tubwiye iby'abana 2 bafite ubumuga abandi se 4 byagenze bo wababyaranye abandi 4 batatu nyine nabo uwo mugabo wa mbere abandi 3 nabo nabo uwo mugabo se wabo bana ako 2 ntaga bemera yemera umwe kana kamwe niko yemera abandi nabo nyine turabana se yarabanzi uwo mugabo nyine ntago babana baramwanze kubera ntago bigeze bamumenyera ntago yigeze abarera ningewe nyine bose mbarira no kwihangana nakazi katoroshye abayobozi bajya babageraho bakabaha n'imfashanyo y'ingoboka ngewe nta n'ikintu na kimwe bajya banama bagira ngo nibananze bona se baguhora iki bagutoranya mu bandi cyangwa ntujye ugerayo ngewe barambwira nk'ubushize bigeze kujya gutanga ingoboka ngewe barambwira ngo uriya mwana nta karita afite kandi mu gihe batangaga amakarita uriya mwana yari atarasobanura nimba azamugara cyangwa atazamugara nibwo yari agifatwa namye ntegereza rero ko bazongera gukora amakarita none ntabyo mbona ubwo abandi bahabwa ubugare ngewe nta kagare bajya banama kandi urabona afite ibiro byinshi kumuterura ni ibintu bigoye nka buriya aramutse arwaye hari igihe arwara ngatekereza buryo kimujyana kwa muganga nabyo ugasanga birangoye ntabwo byoroshye ubu se uri nk'umuntu usaba wasaba iki ubufasha wasaba nyine nk'ubu ngubu hari ukuntu abantu bajya bambwira ngo ahantu Gatagara baragorora kandi mba mvuga ngo nibura nanjye wamugezayo wenda hari igihe bamukorera ubufasha bakamugorora bikemera kuko ubwo namujyanaga i Kigali bararambuye gutya amaboko bakambwira ubwo amaboko nta mugaga afite ngo buriya bamugoroye byakunda ariko nyine nabuze ubushobozi bwangezeyo kugira ngo njye kumugoroza kubona homba kuko urabona guhora ucumbika n'ubu ngubu umuntu ucumbikiye nuko ari umuntu mwiza umeze wihangane yego twe tuzakuvuganira uko dushoboye ubufasha buzaboneka tuzabukugezaho ugira telefone ngaho vuga nimero za telefone zawe hano nanjye ndazandika nzandike no ku kiganiro 078 36 8 9 9 5 4
ariko wari ukitubwira nyine impamvu buriya ituma akomeza no kubyibuha kuriya ntabe yanigira hejuru. Impamvu ni uko ahora yicaye ahantu hamwe, aho umuntu amusize mu gitondo kugeza nimugoroba niho aba akicaye. Kwishima kuri iyo abonye abantu kuriya rero akishima nyine nuko babonye abantu, umuntu wese yabonye umuntu wese arishima akabyina, kandi yabonye umuntu wese ahita amwita mamaye. Iryo jambo ryonyine azi kuvuga? Nta kindi azi kuvuga, azi kuvuga mamaye gusa. Buriya ntibyaba biterwa ko nuko adahura n'abantu cyane ari ukubera ko aguma mu nzu? Ntago akunda kuba mu nzu wenyine kubera ko afite abandi bana, hari igihe baba bari kumwe rimwe na rimwe. Yitwa Bukuru Marita, ni impanga ya Butoyi Mariya, nubwo ubuzima bw'abanyujije mu byerekezo bibusanye. Marita ni indushyi, nta mugabo, arera wenyine abana 6 barimo 2 babana n'ubumuga kandi butoroshye. Mariya we ni umukene bisanzwe, afite n'umugabo bafatanya urugamba rwo kurwanya ubwo bukene. Mariya ahangayikishijwe n'imibereho y'impanga ye. Mbona bangamiwe cyane kubera ko banafite abana b'ibimuga, anacumbitse, kandi ubona nyine atunze no gucishuro, mbona ari ikibazo. Bajya bavuga ngo impanga ngo hari ukuntu ngo mugenzi we yagira ikibazo undi akabyiyumvamo. Ubibona gute wowe bikubaho? Mbona nanjye bimbangamiye iyo nje hari nkareba karakana keke ikimuga nyine nkunda kuhaza rimwe na rimwe, narebe ukuntu kagenda kikurira nanjye nkumva genda karanyije. Hanyuma wowe umumarira iki nk'umuntu w'impanga yawe? Umufasha iki? Nta kintu na kimwe mufasha, kereka ndakuza nkamuganiriza gusa, nta kindi mufasha. Yego nanjye mfite icyo mushije kubera ko agiye afite umugabo nyine, ariko kereka afite nk'ahantu ahinga yabonye umurima agakodesha, niho naza nkamuha umubyizi, ariko nta kindi naza nkamufasha. Ubu se wamusabira iki? Namusabira nyine kugira ngo nabone ubufasha, abone n'aho aba, dore aracumbitse kandi arakodesha ku mafaranga ahingira, akabona n'ubufasha bw'uriya mwana, nibura n'ubwo yabona n'akagare nibura akazajya amushyiramo niyo yamuzana mu murima cyangwa n'ahandi hanamusohoye hanze yice muri ako kagare, nacyo byabitwaye, akabona n'ingoboka yajyamo n'agasabune k'uriya mwana ko kumumesera. Urakoze, turagushimiye. Iyo usabiye umuntu umugisha buriya nawe uba ukwiye, nawe Imana izakugirire neza. Byisi n'amabanga hari aho ugera bikakurenga ukumva ntabwo wabona icyo uvuga, nta nubwo wabona icyo ukora, nakumiro gusa. Ikiba gisigaye mu bantu ni icyizere, ni icyizere cy'uko ejo hazaza, kandi hazaza ari heza kuruta uko uyu munsi bimeze. Jendi Didi Wise, iyi ni Legacy TV. Be all in all or be nothing at all. Subscribe, share na comment, bidutera imbaraga zo kujya n'ahandi. Ntiwibagirwe ko bituremera